Amajoro Ejo uzajya mwiza kuri farumasi mukaryama. Indirimbo yanyu kuri Dore nsigaranye Thank you. ikinini. We Jessica, ka gakobwa kabyinaga keza kitwa Kesi kaje kurongorwa gasigaye Utaba kabona. Wanazimaye yewe. Kanze nkubwire, dore imiti iranciranye, bad B, nsigaranye. Erega Ni iya kuva sida. cyane najyaga nziga, ahubwo ntabwo ujya Ntabwo uzireba. ndi kumva ngo iki je. Nsigaranye ibinini bibiri Ujye ureba byonyine. urebe amacati yo kuri Instagram. Nese nta kintu na kimwe kirahari. Nakaguyeho. Nkohereza. Numva ni keza, umva. Umva, narabibonye, warakoze. Kari kuri King Fish, ndahazi naso nigeze Fisha ya gusohokera Dubai bro, aho niho tugiye Yandakaje. n'abazungu. Iyo hamwe bambuka mu kato. Ntabwo Gasuka ajya abibabwira ko yamburanye n'abazungu 20 kuri King Fish. Ariko Mana yanjye. Ariko wa Mana we, Jessica, ujya uzankuramo imbavu, ndakubwiye. Hasi mani mama muri guseka iki abashu? None ushaka turakare? Ariko usigaye uri Mana umubosi yanjye. nawe ufite inzugi za metalike. Ego, ndeba chérie, uzi iwanjye makwereke? Kanshyire kamera inyuma. Nyereka bebe. Ah, nawe ukunda Ntabwo ariko nashashe. Ubu turiya dusego two mu ntebe se ko watuzanye ku buriri, ndamenya ari ibiki? Turiya two mu buriri biterwa n'aho Dore ushaka. akabati kanjye kaba karimo nido, mwe muvuga ngo turi abakene. Kubera iki ntiduyibika mu cyumba? Nese kuki ntiduyibika mu cyumba? None se ubu rega njye mba mu nzu, mba ahantu hanini cyane chérie, mba ahantu hanini cyane. Wabonye telefone nitabiraho? Reka ndebe aho wanika amakariso. Wambonye aho nanika amakariso? Dore amavuta nisiga njye ntabwo. Bakubajije amakariso, va mu mavuta. Wanyeretse aho wanika amakariso, wa mugore we. Aho nanika amakariso ni muri douche. Turebe nyine utwo dukweto se. Ni dushyashya, watubonye? Ni dupyatu. Dufite n'ikanzu yatwo Amaye nkabera buriya. Nitwa Lopenzi wowe. N'agasakoshi wubwo biraburiya wallahi. Ubu mujyanye muri douche. Kandebe amakariso yawe, ufite na lavabo hagiye, bayita lavabo cyangwa bayita Ko nta jacuzzi? kariso nabwo ndi kuhabona boxer. Oya. Ngo mbona se amabogisa gusa, Jessica, usigaye wambara amabogi. Nabaye ji njyewe bayita Lopezi, izi nkweto nzaziguhe tesha. Izo ndende ndashaka kuzazikora. Ariko Tejo yahita agenda. Umva, wowe uzambara zino z'umweru n'umukara. Ase Buriyani. Jessica, ko nta n'ikariso n'imwe mbonye, nta kariso ugira. Njye nambara izi, tuzakora interview twambaye amabote. Iyi ngo chérie, njye nawe. Oya, njye ntabwo njya nambara amakariso man. Wari ugiye kunyereka iki none? Ngiye kwereka nambara amabogisa, dore Utwo dutarazi. Dore ni mu kabari, ni iwanjye, njye mba mu kabari. Dore inzoga mfite, amaji. Nizere ko nta We kintu Jessica, vana uhagaze. we Jessica kumana zako, we vana mwibyo biyoga kumanina we Jessica. Nabikuyemo, nari twasinziriye. Vanaho kamera we Jessica, vanamo izo nzoga. Na yabikuyemo sha, yaragiye kwereka Tasha, ntabwo twe tuzi ko bitemewe. Noneho mva, Jessica kugira ngo yisobanure ahise amubwira ngo nari nzi ko wasinze, ariko Jessica. Kumbi Godfather bari kutwumva ibyo tuvuga byose. Akicecekera. Noneho njyewe ntabwo mba nzi kuri TikTok ko ntazi ibintu byinshi, Dore ntabwo Migi mba nzi yaguhaye ibyemewe n'ikigifuti. n'ibitemewe. Ntiwamushimiye. Ngo nari nzi ko wasinziriye, njye ntabwo nari nzi ko bitemewe. Ana Jessica, Jessica sinzamwibagirwa umunsi ambwira ati pase nari naguhaye yitabye Imana nyijyanira mu buzima bwawe. Ariko buriya ntabwo ari we watumye uriya muntu apfa. Gapfupfuka nk'isya za Nyabingi, njyewe se ni njyewe wamwiye? None se kamubwire, warambwiye ngo Jessica. Urumva, Jessica yampaye amafoto y'uwo mukobwa nko mu gitondo, niwe wamumayemo pase ngo muhereze abo batipe b'inshuti zanjye. Muri lockdown hari imishyukwe myinshi cyane, buri wese yabaga arengeye. Noneho rero Jessica amumaye Oya. amuma amafoto mu gitondo, umukobwa turavugana, turadiringa, nimugoroba amuhamagaye mubuze, mpamagara Jessica mubaza pase wamaye ko nayibuze, Jessica atiyitabye Imana. Yari Ntiyapfuye ryari, Jessica, ko utari wabimbwiye? Oya, namuvanye muri clip ya Buravani, uri kumva? Hari indirimbo ya Buravani urapfuye yibita ngo "Baby yule sinyora". Nari najyanyemo ababyinnyi 8 mu cyumweru kimwe, hahise hapfa ababyinnyi babiri. Oya, MC Gudugara, umbere umugabo wari uhari, ntihapfuye Samantha, hagati hapfa na Jessica. Videwo ikirangira, mu byumweru 2 twahise dupfusha ababyinnyi babiri n'umuhanzi ahita apfa. Ariko sha, hari abakobwa b'abagande babyinaga Bahawuzi bagiye basubiye iwabo. Oya, murumva atari ikibazo kuba Imana umuhanzi Jessica yakoze baraseka. videwo, Ahubwo se Brian, ababyinnyi be babiri barapfa si habaga n'umuhanzi arapfa. umukobwa ubyina kera bavugaga ngo ni murumuna wa Sheba? Igo we. W'umubuno mubi mu maso uko. Mbanza ari uwo Jessica arimo aravuga ngo nawe Niwe yarapfuye. ari kubabwira. None ikintu kinsekeje ni ukuba Jessica yaramuhaye amafoto, amubwira ati: "Uyu nguyu ari tayari kabisa, twasohotse ejo araba yaruhutse." Mani, azajya ni muri izina ribu niwe wamumpaye ejo mo yakongera pase Jessica. Kumuhamagara amubwira ati: "Se uwo mukobwa ari hehe, ko nimero ye itari gucamo?" Ngo yitabye Imana nyijyanira. None naramubwiye nese: "Jessica, ko ari umubyinnyi mugenzi wawe, ntabwo muri bujye kugira kumutabara ngo tugende, ngo ibyo kumutabara tuzabikurikirana ejo." Noke reka tugende. Mbamushyize muri Nari kujya kumushyingura nta tike mfite. Mbamushyize muri tagisi, ndamujyana Nagombaga mujyanira kujya abasore gukorera b'abasirimu. ibiceri. Nesa, hari abana babyina, umwe ni umuhungu, undi ni umukobwa, bari baranabyaranye, ngira ngo nyuma baje no gukorana ubukwe. Abahe? Babaga Kimisagara. Umuhungu arabyina Kamwe n'umukobwa k'inzobe. arabyina, ariko Niwe mwiza. nababwiraga kagufiya. Baratandukanye. Agakobwa Baratandukanye. k'inzobe. Kuvuga Katawuti na Shakira baratandukanye. Ego Katawuti. Oya. Baratandukanye, twagiye no mu mwito wabo, barahinda muba muhinda. Kandi umva nkubwi chérie, ntago ari bo, ntago ari bo. Katawuti ya Madi nibo, sibo Hari bakoze ubukwe. Buretse bana, hari n'undi mwana babyaye ejo bundi. Nasumuta na Bobo. Simbizi, ariko baranabyaranye, ni babiri, bafite abana Baranabyaranye. babiri. Bakora ubukwe ariko Ubona bakiri batoya. Uri kuvuga Suwedi se? Igo Baba imbanza Kimisagara Swede baba na inyuma. umugore we Ni yitwa nde? Suwede. Uri kuvuga Suwede na Kabebe? Yego, Suwede niwe ndimo ndavuga. Suwede se ko yatomboye, Imana yamwihereye umugore mwiza, wagize Yego ngo sha. Ese nuza yagiye he? Jessica Korinizi, umwe wari Umurundi, uzi ko twakundanye Nibwo bwa agikora mbere nabonye Sarisita. mu mazi Hari n'uwundi, reka nkubwire indi Yakundanye kapu. nande? Hari n'uwundi Na Collins mutipe wabyina, hari yaranteretse, n'uwundi mutipe twarakundana. wabyinaga muri groupe ukunda Coins kurwana, Orikone. ufite nawe umugore wabyinaga Collins kwa niwe kwa ari Ni Nuza ubwa kwa mbere mu Ngombwa. mateka Ese nabonye Tasha, umumansuzi utari indaya uzi wubatse umubaby bita bigakunda. Dadi? Inde? Dadi. Akora iki? Dadi? Akora iki? Ya. Dadi munasa kubi, munameze kimwe. Ukora kuri Aba airport. hehe? Sha, Dadi uramuzi. Dadi Njyewe? Nuza Erega shu, njyewe ndi uw'Inyagatare, oya, naje ejo apana bundi, Dadi. simaze igihe. Apana Dadi, Dadi. hari irindi zina bamwita kurya nyuma. Ariko Tesha, aho hantu wicaye nanjye Yitwa nzayicara. Nuza. Kesi se, Yitwa Kesi. Oya, ni Dadi wacu wa wundi Basa na Tesha, sibyo? twagiye Brian? mu Nuza agaperforminga ya ndirimbo ye bya sida, ngo uramenye rwose ko Maddox. sida Maddox. Ese Oya Maddox sha, ntabwo ntabwo mukunda? muheruka. Nawe Maddox. ndamuzi. Ahubwo Ndamuzi. Dadi bro, Dadi murasa Ndamuzi muri Maddox. Ih, ndabaheruka bameze neza. Maddox azaza Dadi uramuzi, umubonye wabona umuzi. Banza wumve Jessica. Ndamuzi, njyewe ndamuzi. Hari undi mukobwa Ahubwo buriya reka n'umutipe nkwibutse umushuti wawe waje Musanze akagenda atansuye. Kandi nura Mata si umuzi uvuka mu Kamenge? Gira Amata ufite akabari hano i Musanze. Gira Amata ufite akabari. Nese harya wa mu DJ bita VJ wapfuye wakoraga bawuzi, ntabwo umuzi? Ariko nawe rero abapfu bose none mutamenya. Tesha, nawe Karame. uzi abantu. Oya, njyewe abantu nzi akusha cyo koza. Ubu mwese Sanisiti habaga namwumvishe amakapu. muzi abantu Sanisiti hari undi benshi. mukobwa Erega shu, njyewe Sanisiti wabyinaga najyaga wakundaga mva ku akagahungu ishuri muri kagufiya muri kabyina utuntu vakanse twinshi twa nkajyayo Diamond nkajyayo igana ku Diamond. maso. Ibaze ko ariho buri Ka munsi. Diamond karakubiswe. Urumva? Kabaye imbobo. Yego Njye sha. nabaga nkubona. Jessica, ejo bundi namubonye kuri status y'umutipe. Yesu we, mbe mana shora mungu, yabaye iki? Bari abahungu baba baranyweye ibimogi, leta ikabashishikariza kubireka bakanga kubireka, niyo mpamvu basaza nabi. N'ubu ngubu wa mugabo wabyaranye na The Choice yabaye imbobo. Ngaho nyumve. Pati yabaye imbobo. Ariko Werasoni yagorwa, uwo niwe Pasi mumanutse. Yabaye imbogo. Tesha arya wa mushuti wacu Nesa wundi wamwumvise. Oya, w'umwarabu mwagiye yitwa mufasha aba ex banyu Wamwumvishe mukabaha Decuze. amafaranga. Ako Nesa Decuze. wamwumvishe. Where Wa is mushuti wacu Denise? w'umwarabu yitwa nde, wari ufite Denise umugabo yagiye. nawe Oya, muri abagore Nuza yitwa Kesi, nawe yaramansuraga, ariko Reka yaje reka, ntabwo ari Ubu Kesi. tubugiye ko agenda Umva, stone nkamumenaho umva, amafaranga, nuko mba ndi Jessica, ikigo. Jessica, None kugira ngo Asiya, bigende gute, Asiya, wa Jessica? Mwagiye mutipe mufasha aba ex banyu Jessica, bakareka gukora. Wa Asiya. mugabo wa Asiya hajya Wa yitwa mugabo wa Asiya yitwa nde? Asiya we. Asiya w'umwarabu. Jessica, Rero yabyinaga Wa Bahavu. mugabo wari umumansuzi washakanye na Asiya w'umwarabu yitwa ndera? Wabyinaga Bahavu, witonda, banakoze n'ubukwe. Asiya. Karimu ahe. Karimu. Karimu, baratandukanye. Mu kanya muraje Nari ngiye mutubwire kuvuga na ngo barapfuye. Panteri. Abamansuzi urabazi bo kuntu ari inda z'umwanda. Ariko Ibaze mani. ko wari ufite Umuntu uri umukobwa hano uzi nk'uriya mwiza Panteri. w'inzobe wita Siya, ubwo uzi ikintu Undi muntu yamuhoye? uri hano uzi Panteri wa Uzi ikintu Bahavu. yamuhoye? Mbwira chérie, mama makuru. Nayira si umuzi ufite iduka ry'imyenda hano Nesa, kuri 40. uzi ibintu pasiteri yankoreye? Ujya Dubayi. Panteri, Panteri. Uri kuvuga Panteri. Ngo baratinganaga na Yesu. Mwacecetse nkiyumvira Ngo amakuru ya Asiya na ni Karimu. House DJ wo kuri Bahavu. Nyibwirira radiyo. Panteri aracyariho. Njya mvuga. Aracyariho Pantera nyine. aracyariho, ariko arashaje. Aracyariho se kariho? Oya, Nesa wika. Ariko se DJ, ubwo Yarananutse. amakuru Jessica aba acicikanyije hano bayumvishe Ariko- ngo baratandukanye, ngo Asiya ngo kubera yuko ngo yarasigaye aryana ngo n'uwo Nayira ngo ujya Dubai, ariko ma Ako sha. Uyu mwana ni igihuha. Imiyaga. Oya, njya.